Yo, me people. Yell me people. Yell me people out there. Yeah, them come here, good bad boy. Shout out to Believer Champion Monster Kwankala. Free the teacher, the police, the conductor, vibrator, Mr. Dreams. The real monster, the real hustler. I live the life I love, and I love the life I live. Yeah, Khalifan Govinda. Wow, one brother. Yeah, kuri yago. Meze neza? Yeah, meze fresh kabisa. Ndagira ngo dutangire mu mirongo, bro. Yo, since umunsi sinzigenza fira quiz nkuko nazi myaka yanjye nzamara quiz hari byinshi mbonesha amaso na intura ni nayo mpamvu iby'isi nabiha umutima mora mfite amatsiko y'umunsi ukurikira aho bigeze ngeca ubwoba nkumva nabivamo nkijya uza wisiki nyinshi ko mbashengo heke nibagirwa ibyahise bimbuza amahoro iyo nza kumenya ko redeje gupfa iryo joro sinari gutuma yerekeza entebe iminsi n'imiti nditwara uko ibisha aka singangwa nibi eh burya ninjutaiwe cyo pfunga amaso nk'abazo umutima ngasena amafi mwiteka kubera isi yubu yama mwiteka Khalifan Govinda ye umuraperi nyarwanda ya umuraperi ugira udushya twinshi umuraperi nange ntajya mfa kumenyera gutyo Khalifan ndajya ngo tubwire impamvu waje wambuye gutya ako se singe mu papa Ninje barabizi ku masuti ku kintu kijyanye na suti barabimenyereye. Ni ibintu bazi. Nta muntu ukirirwa kibaza ngo none se ngo suti. Nyine barabizi ko ari Govinda. Ubundi se wakwitwa Khalifan Govinda ukambwira ko utagomba kuba wambaye suti. Ndatekereza kandi nari nzi ko biri bugushimisha. Imbere y'abakiriya bacu. Kabisa. Hanyuma nonora niko mutari kumwe. Uriya mukobwa rero nasanze agiye kumaraho abandi badema bose none twari turi muri processes nagiye kubona mbona byahindutse atusigaye ufite icyuki ibintu byarahindutse abantu barafuha ndavuga ni no baby bugiye ku ruhande nanjye mbanza nyine izanjye ni best wanjye ariko ndabizi nawe harameze neza haje gushya koko Khalifan ndagira ngo utwere utubwire ibirombe biri mu gatuza kawe unatwereke unatubwire amazina yabyo tabona biremereye kabisa ingi ni numero 7 yitwa numero 7 yanditseho 7 ariko baddest bari bagiye kuvanga ni Cristiano yego nda mufana ariko nyene ni baddest aka kandi nakantu kabancishiriza mijisho ako ni kamba cishe mijisho karabatoneka so ubwo rero urumva iyi saha yo ni ibintu bisanzwe se turavuga ko ari silvera sawa iki nacyo ni kindi kirombe cyo ku kaboko so ubwo rero urumva ku matwi nubuye bwoko sibabizi si griffe si shiny nta kuntu waba wambaye gutya ngo umbwire ko abura tuno duherene waba wakishe gare waba wakishe ubwo se ubwo ngubwo wa nawe reba uko ibintu bimeze yego urabona bizoro shahirwa umukobwa uzagutsindira azaba abonye nigizi gutanga kandi icyo namubwira gusa kuko kandi iyo nakunze mba nakunze n'umwe wenyine kandi ikindi ewana nakugira mwiza si ugutetesha gusa ubwo ngubwo nanetesha mukade wanjye gutetesha umwana w'umukobwa duhuriye aho ngaho bikananira noneho we ngomba kumutetesha imyaka ntazi mu gihe wanatetesheje imyaka nzimaze ubwo rero urumva yuko azaba ahiriwe pe kandi azaba afite umugabo wambara akaberwa kabisa Khalifan wavutse ryari so 93 mu kwa gatandatu tariki 16 uvukira he Kimironko Gasabo Kimironko Gasabo uvuka mu muryango w'abana bangahe abana 8 nkabandi umwana wa gatandatu abakobwa bangahe abahungu bangahe abakobwa bari 4 twari n'abahungu 4 dusigaye turi abahungu 3 n'abakobwa 3 ubwo muri abana 6 ni wowe wavuyemo mu muryango w'umuhanzi abandi baririmba muri kwaya batanga ubutumwa bwiza mu buryo bw'umurimo w'Imana baba bafite amajwi meza cyane so ariko ba brother wanjye babiri
baragerageza baraho ngakora akora sport afite kuno ah nico kintu navuga bamwita Hussein coach akora yemera Tupac eh bamwita Jalur aka Jalur yaman urinda gusuhuje ya niwe wavuye mu muryango bicyamamara ariko mana yabisize ibirungo asante ibintu biza kugenda neza aguru manje Khalifan uje wibuka uva mu isanduka birabi uje byibuka eh birabi henda byibuka kuko birya bintu biri mu gihe ari gemura n'umuntu uvuga ngo harya ngo ni Khalifan we mbona yijijishije yicisha hirya no hino ngambwa wa undi waje muri gumaguma muri chepechepe agate ngo kume ngo ni wowe ngo harya ngo buriya ngo mbabare umbwire ngo birya bintu ngo byagenze gute wabitekereje ute ako birya byose ni ati nyine ikintu cyari kunandukanya n'abandi bantu uburyo bateguye stage yabo nanjye ni nako nateguye yanjye so yanjye rero ishobora kuba yarakanze abantu ariko igafasha yuko bazahora bayibuka mu mitwe yabo okay ndiye kundirimbo ibaruwa zimwe mu ndirimbo ze kabisa nkunda cyane ibaruwa ukora ibyo zibaka kwita umusazi wanyura mu nzira wahisemo bakakwita umuyobe nacyo wakora gubabuse kuvuga n'uwanse kuvugwa yahese mu nda ya nyina intropage y'ubuzima wiyibagize ibyahise mistake wakoze zijya zigukomeza inzira ukiye buri ntambwe ryose utenye ijya uvuga ijya ugiye jya usiga ikimenyetso ndabyuka nkambaza Imana no munsi wanjye wasuweze buri kimwe cyose ugenze buri gifuzo gisubize umubushobozi nanjye nubaka izina risumba umunara w'i Babeli maguka by'inzozi zanjye zibimamo ye hola buri kimwe ni powa man buri kimwe ni powa yeah man that's true yeah yeah hariya ni ndarimbye kora si iyi ndirimbo ivri erogamo indirimbo wakoranye na Delek yitwa gute Ukonaje. Ukonaje. Gatoya. Ukonaje nk'umuzima mu bapfu ukonaje nk'urumuri rutazima ukonaje ukonaje uko nikonaje. Yeah. Yeah. Hip hop. Imirongo twazagezeje. Hip hop yifashe gute muri no Miss Khalifan? Hip hop nago imeze neza imera cumbagira imeze neza ariko nyine sinzi impamvu itakaza makuru ritayijambo nk'iryo rihereza abandi bahogoze kandi yo dure ku stage duhita tubikora twirukanka ariko sinzi impamvu aho bipfira kandi hari abana bameze neza by the way si, when the new yaba tari nanjye umeze neza ariko hari nk'umwana biteye Kevin akaba ariwo bita Bushari we nawe yabanze kuba umukambwe akaba ari Betray so abo bantu sinzi impamvu nyine nababona kuri spotlight nk'abandi bose ariko this is our time to shine kandi no kuvugisha ukuri kandi abanyarwanda mukunda ukuri buri muntu wese uri gukurikira Yago TV uzumva ama top 10 y'ahantu hafi ya henshi gusanga mu muraperi biragoranye kandi abafite ikintu gishyashya nk'ubu ish Kevin afite indirimbo nshyashya yasohoye hanye afite indirimbo nshyashya rero tegerezo zambwira nitangazamakuru ribikora cyangwa namwe mubigira muri kugira ngo indirimbo zanyu barunaka babikora ariko nyine ntakunze none se twabigira gute wasanga babo bakunda indirimbo zihogoretse ariko hari abakunda hip hop kandi yo dure ku ma stage bro yagura bizi bibo niho bigaragara rero niba mubasha kubona kuri venue ibyo dukora kubera iki mutabishyira no mu bantu cyane cyane kusanga dutanga ubutumwa bwiza kurusha bariya muri kwinuba sinzi impamvu rero ubwo butumwa bwiza tuba mutabwumva mukinubira ngo abantu ngo kuki ngo duhaye ibintu bibi ko tubaho ibyiza se mwebwe mwabikunze Khalifan wazamutse gute muri mu muziki nyarwanda umunabaje icyo kibazo mwanjye ngewe eba biragoye ko nyamura n'umuntu yagora sinzi hano bipfira njye akambwira man urabikora pe nkabona byarangiye sinzi hano bipfira nashaka nanjye ahantu bipfira nkabibura so ariko ndatekereza yuko hari abantu bamwe badusapotinga nawe ujye unsapotinga urakoze ariko ndi umuntu wazamutse bigoye nakoze indirimbo bituvutse ninde mboneyeho no gushimira umuntu bita Dj Bob na Dj K indirimbo yanjye yabaga iya mbere icyo gihe hari hari ikiganiro reka nyamamaze mu kiganiro cyawe bakitaga ishusho ku muziki nyarwanda
byaje gutangira gutyo so indirimbo yange kaba ku mwanya wa mbere nje nagize ntubwoba bwambere bavuze se ninge muhanzi ninge muhanzi utwika kurusha abandi urumva hari ari byamamare ari ba Deben na ba Medi ariko icyo gihe songo yange abashaga kuba ya mbere kandi nabantu bayikunze bari benshi mboneho no gushimira buri muntu wese wagiye ambafi ariko after nahise nkurikiza indirimbo yitwa ntiwagaruka ndi kumwe na Bruce Melody yara byari bitaraba neza gutya bimeze ntago byari byakaba kandi nange urumva ntago byari byakaba iyo ndirimbo yahise iburizwamo imbere y'inyaje kandi n'ubu ngo buri muntu wese uyizi arabizi neza aravuga ati bro iriya ndirimbo warayikoze manige nigeze kujya mvi Nyamirambo n'amaguru mani imvura ikanyagira kubera ibi bintu so rero hari igihe nanjye niyo mpamvu muri iyi ndirimbo nshyashya navuze hanyuma numva nabivamo ariko nkavuga ni ntacyo reka mbe aka whisky mbe nshyiramo aka whisky nkiyahuza whisky nyinshi ngo mbashe basi nibura nibagirwa ibyo ariko nanone ntabwo wakwiyibagiza ikintu cyo kuba mwebwe mukeneye ubutumwa kandi tugomba kubaha ubutumwa ni nayo mpamvu rero nabahaye indirimbo bita ninde mu byukuri yago onaciye kure kire kugiyumbaza nyine bijyanye na haso yego imamo n'ingo cyo kibazo hari ubutumwa nabonye bwaje kushyigano duheritse gukora n'uwitwa Magic the Black umwe bavuga bati uno mugabo avugisha kuri hari trustful ariko ntabwo agikora umuziki ubwo mita mbihuza Magic the Black numu raperi Khalifan numu raperi ariko se ari kibona Jay Polly nago turimo kumwumva nabwo Green P turimo kumwumva sibyo Pifla nabwo turimo kumwumva kandi abona abantu bakomeye muri ino njyana ya hip hop virega muteri kubumva nuko mudashaka kubumva nuko mudashaka kubumva abona abafana cyangwa n'abanyamakuru urimo kubwira ko badashaka kubumva ni abantu nyine bibaza ibyo ngibyo gute se Jay Polly yagwaye indirimbo nyinshi Bulldog se nari gukora none se muri kumwumva ntiyasohoye EP ntabwo nigeze mbona nizo ndirimbo ze mu ma top 10 kandi si uko ari umuswa si n'uko adatanga n'ibintu biri ku isoko kandi yageze stage yuzi ibintu ahita bakorera harimo itoneshwa mu njyana kandi rwose mu mbabarire nta muntu nazindukiye kuvuga nabi ariko se amajina afite indirimbo akora gusa ubwo wakwibaza umuntu wagize itafu arashyira ku muziki nyarwanda ngo yagiye kandi yaragwaye ibintu akaguhaza aya niki gituma utekereza ko igihe gishobora kugera ukabivamo cyangwa igihe kiyagira ukumva ucitse n'igihe ukumva wabivamo niki kibitera urumva ubundi mu buzima abaho ibintu bitatu ubundi abaho ikintu bita gucika intege abaho guhangana habaho no kubikora gukora ikintu so hari gero ubona uri gukorera zero nk'ubu ngubu reba nk'indirimbo naguhaye utabashe kuyireba subwo ngubwo nayishemo ibihumbi bigera muri 500 na urumva ubutame mu kiese subwo ngubwo urumva ntago wagumye ufata aya mafaranga angana gutyo ngo yashyire mu kintu kitakwinjiriza cyangwa se basi n'ubwo butumwa wageneye abantu ntibubagereho basi nibura ntago byaba bisa neza so urumva rero hari igihe ubona ko uvunika ku rwego runaka ukabona inkamiza ninkeya ya hanyuma rero bikomeje gutyo wumva wabivamo ryari Khalifa kuko uyu munsi ntabwo nge nagushishikariza gukora umuziki gusa nagushishikariza gukora ibintu byinshi bitandukanye ariko na wa muziki kubera ko wamaze kugirana igihango n'abanyarwanda ukajyuba uyu munsi nene mpamvu winjiye muri filime nge kuba winjiye muri filime nago nabibonyemo indi angu nkuko abandi babibonye hari abantu nabonye ngo uyu ngungu nawo umuziki uramunaniye ubu wagiye muri filime nkuko bajye bandi basebye bavuga Magic the Black ngo uhiyagiye gukora frigo ngo buzikora abo rero nibo babandi abo nibo babandi nyine bandi kuvuga agana ruguru yago hanyuma nagira ngo utubwire kuri icyo kintu kuba ukina filime kuri no mu muziki njyewe ntabwo nta kibazo mbibonamo as long as waduhaye umuziki ukikinira n'izo filime zawe kuko buriya hari umuntu duhetse kuganira aravuga ngo ntuzashyire amagi mu kantu kamwe amagi ntuzashyire mugatebo kamwe cyangwa kabajeti kamwe ni ukuvuga ngo yashyira ahantu hatandukanye iri ni rimeneka uzasigarana iri ngiri hakurya n'ameneka uzasigarana aya ngaya hano urabyumva ushobora gusanga umuziki utagishyiramo imbaraga nyinshi ariko ugasanga muri filime urazamutse ushobora gusanga muri filime
byanze mu muziki kongera kagira gute ushobora no gusanga amafaranga urimo gukoresha mu muziki wakura muri film ibi ngibi ntago turi muri competition sinihangana ikintu twese tuba dushaka ni ugushimisha abakunzi b'umuziki muri rusange abakunzi b'umuziki ubu byaba bibabaje hari umuntu kivuga ngo keje bingo ko yazimye ngo keje bingo yagiye kandi barabikoze aribo bazanye new generation zikore abantu batwigishe kwifunga umuntu agahita hindura ibintu byose si babihinduye se ni wabibonye ese wabashinje iki ari hari umuntu ukora akagera ku rwego ku buryo unamuvuze nabi waba ufite ikindi kintu gamije waba uri gusenya umuziki nyarwanda muri rusange kuko kugeza aho umuziki nyarwanda ugeze harimo abaligend harimo abaligend ngumunje nako nakwibaza ngumaho ni boni ngo kuki wagiye aje akankubita umuziko it's fine ariko ibyo wakoze birahagije ni nayo mpamvu naririmbye muri indirimbo kyonza kumenya ko henura iri buje gupfurya munsi nako nje nari gutuma ajya muri picnic nari kumusaba collabo tukigira muri story ko naguriya munsi nyina ari gupfu so narabakunze kandi ngomba kubagarwa nkaba mentioning kubera ko ndumwe mu bahanzi nibura bakiriho mbasha kuzirikana abagize icyo bakuze akamariza bafiremo barugamba spiriane nagiye ndirimba ni nawe mwanditsi wa mbere mu Rwanda mu bahanzi wemera ntabwo ari nge gusa niko biri rugamba spiriane ni we mwanditsi wa mbere ni hame kandi ubwo ngubwo sinzu zaza akarushe rugamba spiriane sinzi ko bizapfa kubaho mu gihe cyavuba kubera ko hari ibintu by'ubushyuhe ibintu by'amagare so ahubwo rero ibyo ngibyo ari ibintu biramba ni ibintu biza bigatwika bikagenda ubwo bakoze igare bakoze ubushyuhe ni oya ni muri kategori imwe runaka ni munyumve nawe mwoga byaramwe ni n'abasangira ngendo wanjye kandi nabo bananyumvishe nabi bamenye ko nta kintu ari kubakira sosiyete nyarwanda kuko ntabwo wambwira ukuntu umwana nsigaye mbona nko ku ma social media yago biteye ubwoba ukabona umwana w'imyaka ibiri uri kwiga kugenda ataragenda neza arimo aratwekinga imagine ese ubundi mama wawe yaba twekinga ku mbuga nkoranyambaga yaradusesheje ibintu byarahindutse woke azakura udatwekinga si urugero rwiza se yahaye abana none izi ubwo ngubwo urumva wowe wazanye byaba bituruka kuri izi ndirimbo zirimo gukorwa n'abahanzi bagenzi bawe imbuga nkoranyambaga zageze ibyica badaho twigarukire abo bantu kuraje rwose kandi icyiza ni uko namwe mubyara ubwo ubutumwa bwiza muhereza abana turabubona sinjya mbona abamama bakaraga ibibuno bakabikaraga rwose nkavuga neza ibi ni ibiki nkabona bugake nkabona umwana we noneho niwe uri kuvuga ati mama iriya pawa yikubise nabi agahita twekinga kurusha nyina azarenga umuhanda rero so urumva rero njyewe niyo mpamvu ntabwo ibyo bintu bijya binkanga niba ngwaye ubu butumwa ntubashe kubwumva ubwo si uri uwanjye nyine ubwuru w'abantu bari mu bushyuhe bwinshi bari gutwekinga twekinga nusha kutwekinga rwose ikibuno kizavyo keep it up hanyuma kerva hari abantu bakomeje bavuga ngo najyaga mva Nyamirambo ngo n'amaguru bavuga Nyamirambo n'amaguru kajya he byari ryari dusangize kuri haso yawe kwanza urimo gutangira nari mfite indirimbo bituvutse ninde byatangiye kuza baniga agiye kureba umuproduce Nyamirambo ibi bintu ndabikunda iyo aba mbikora ntabikunze nakabaye narabivuyemo ariko can you imagine ko ugiye kureba umunigi Nyamirambo akaguhobagiza wari ufite ya bisi ayo gutega basi kandi icyo gihe bisi zarangiraga nko mu masaha yine gutyo saa yine n'igice zabaga zarangije kugenda producer akajya asohoka ati ayi uracyari aho ubugumye aho ngaho ndaje ndi gukora umuhanzi runaka so ahantu musa agasaha atanu kakaba kaguyemo ahantu ubwo uba utekereza ku masaha kubera ibintu uba ushaka gushyira ku karubanda bro byaje kurangira ntashye n'amaguru kubona ari mfite 500 mu mufuka icyo gihe ndabyibuka 500 francs rwandais imvura inkubitira peyaje hari ahantu wakugama se yago naho mpaka iraza ingeza aho bita ku kabindi
hano kwakira eba inkubita kabisa uvinya mirambo yarabanjiragwa ntangira kwigira utageraho davuganira akanemera cyane ubundi yanyanya ubwo zari sangahe urumva byari nko masasa ugenda namaguru amaguru kabisa utashyeho ubwo kimironko ubwo wageze usangahe Khalifa ari yasubira singa sakendara kukurumva ntabwo nari mfite imbaraga zihagije kugenda kuva Nyamirambo kuri 40 kuri Touch Record ngo ngere kimironko yibyibutse umuntu meze te Khalifa mita nikomanga mu gituza nk'abana arabikoze kuba ubu ngubu mbasha gufata ka bike gaho makanje sometime nganafata ni modoka ikinyabiziga cy'amapinane aya narabikoze nkabasha no kwishyura indirimbo bikantwara nk'amafaranga agera mu 180,000 nkayatanga hari abantu bamba hafi bansupportinga reka manzana n'abashimire yago reka manzana nshimire umuntu bita Prince Titi wansupportinze kuri indirimbo shimire Patrick Kazungu mbashe no gushimira n'umuniga bita Young Jerry narakoze cyane kabisa izindi haso wibuka mu gutangira kwawe biba byaranakubabaje ku buryo ushobora no kubyuka kuri wenyine ukumva wanarira nibi ibihe wagiye ugira mu gutangira maniga nigeze kujya ku baking Bulldog bwa mbere kuko urumva nazamuke mu ku baking kwa kundi itangazamakuru ryabagarira aho ngaho muri gumaguma baba shaka kubona talent kuko ndumunigu ugira energy kuri stage kandi ndumuniga yondi kugu performingira pe kugira ngo uhakane biragorana so bwa mbere nyine ubwo twari Rusizi urumva yago nibwo bwa mbere wice muri bisi imwe na nibyamamare ntago ibyo bintu wari wakabyiteguye atugeze mane za Rusizi nagiye kubona mbona kwa kundiri kureba basani cyangwa sinari nateguye fresh abarambye atanu nago riburirimbe aravuze ni none ze unaga giye kunkuza aho bosira yabone ndugo ni dogi nyine ariko icyo gihe nago yaranyizeye neza ko ndi bubashe kubikura ko nari mfite taye ntoya usibye ubu ngubu turi kubasha kurya ibiryo bikatuyoboka bikadufata tugaragaza umubyibuho ariko ubundi ho byari bigoye ari utuboro twabaga turi hano tumeze gutya wabaga urebera muri bayonokilo ubwo nyine barabyanze uwo munsi kandi koko nanjye nareba icyangwe nambaye nareba ukuntu ndi kureba ibyamamare narebaga babutera Knowless nkavuga ariko ziri ibintu bibaho am I dreaming byagenze bite so urumva rero byaranonze uwo munsi ntabwo waperforminze arange dogi nahise mugarukira ndavuga ni kunambuze ubundi bino bintu byari kugenda gute ntabwo wababaye arababaye of course ariko nyine nababaye nanavuga ni si ubundi ubu ngubu nari kubibasha nkahagara imbere y'abantu b'imbaga nkanakuri ariko na yaje kubona uko ibintu bimeze ubundi kombini yanjye na dogi yari nk'iyatake yo kubwa bagatete Jimmy n'abakarekezori twari dutyaye cyane urumva kubona dogi ari imbere yo guflowinga n'agapeti ndi kumuca inyuma narakaye navimbye yari kombine nk'iyagatete Jimmy n'abakarekezi Olivier n'abasayidabeti nari twari dutyaye kuba dogi yari agiye muri gaspo noneho uyu munsi akaba yarakijijwe wabyakiriye gute nka Khalifan mbere na mbere ndashimira Imana yamuhaye agakiza ku buntu burangiye nubaha umuntu ukunda Imana nkanakunda n'umuntu ukunda Imana unayubaha so komeza utange ubutumwa bwiza uzamusangayo ngiye se ko n'ubungubu mba ndi gutanga ubutumwa bwiza niba nagukubise ngo ninde wayishyura iminsi ni hari umuntu uzuri hejuru ya byose nako hari usumba byose ni Imana yonyine ibi byose ubona ku isi hari umugenga wabyo sinzi impamvu rero wahangayika ukababara ukivuna ukigora hari umugenga ni nawe utanga ikironda yago ntago yari kubaho Imana itavivuye ntago nanjye nakabaye impagaza ahangaha Imana itari kuvivura so dogi komeza uduhe ubutumwa ufasha abagitwaza n'abamasasa umurimo w'Imana ukomeza ugenda neza izina Khalifan Govinda ryaturutse he
Khalifani ni izina rya Islam anko yanyise papa labia niko yitwa no mu Islam so yanyise Khalifan rero ni Khalifan ariko Govinda ni Dani nanone waringise nabe bagenzi Bernard gute urumva nari mfite indirimbo bita Govinda kandi Govinda ari umutipe w'umuhinde wateretaga bya hatari nanjye nari mfite indirimbo zirimo imitoma aravuga ati mane uri Govinda kabisa indirimbo tunahita Govinda iracyari muri studio kwa ba Jens Bernard muzayumva igihe wamaze muri incredible wabaga urimo gufashwa cyangwa wari umuhanzi wa incredible nka halebo wari urimo ubuse nabyita ko nari ndi gufashwa nari ndi gufashwa kuko ntago nigeze signing ya twari tumeze nka nari meze nkaho nari ndi muri lebo ariko ku kurundi ruhande lebo yaramfashaga kuko ntago nari naga signing aba bahanzi ndabizwa ari inshuti zawe niki wabavuga ese baracyari kumwe abahanzi bitwa active again basore batanga kombine yabo nayo yari meze nk'atake yo kubwa gatete Jimmy so sinzi impamvu rero abantu batakinkoma kandi bari mu bari ni bamwe mu bantu bamaye ikiraro cyo gucengera mu bantu ku ndirimbo bitana bibonye ugiye aniga deleka ari gukubita chorus hariya Orvis amanuka mu gitero na tiso mani iyo kombine nago sinya barabuze competition barabuze abantu bakompeta nabo bagacika intege ako sinzi ndabakumbuye baracyari kumwe ku nkuru yabo uheruka wenda Meruka kuko nje sinzi kubeshya Meruka ndumva niyo nkuru nayo waba warayivuzeho kubitameze neza ariko groupe niko zimera kuko buri muntu wese agira inombero ye mutangira rwose bimeze neza mubyumva kimwe ariko iyo mutangiye gukura buri muntu wese atekereza ko azuba ku rugo rwe hari igihe bibagonganisha ariko atari uko banangana by the way bimwe mu bihano noho wagize umaze gukura umaze kugira izina umaze kuba Khalifan Govinda byakubabaje byagushenguye umutima nibihe ibihe byiza byanshimishije no ibimwe mu bihe wagize bikakubabaza kandi waramaze kuba Khalifan Govinda bivuze ko warumaze kugira ahantu runaka umaze na so indirimbo bita power eba yari yamenze ako sinayibona kuri standard nabitekerezagaho kandi n'abantu benshi barambwiye ati bro hariya waranditse wakoze ikintu cyiza ako sinzano nyine bipfira nanjye niyo njya nibaza power uri mwe na melody ako ndashaka ndivuze kwamenya ahantu ibintu bitagendera neza namwe ariko niba mujya munabibona yuko ibintu bitagenda neza mujye mutubwira ariko utiyeka ko byicwa n'iki cyangwa biterwa n'iki erega yago tujye tubwiza nyukuri itangazamakuru harimo abantu babikora babikunze harimo n'abantu babikora batabikunze bafite ikintu nyine cyo kuvuga uyu ni inshuti yanjye kandi mu kazi yazemo ibintu by'ubushuti byica akazi muri rusange ya nibaho nicyo ubona ujyuzira ikintu nzira se burasa ubuhanga bwangera ushano ko hari nzi kurapa cyane kandi nkora n'indirimbo nziza nicyo nzira bakakuziza ibintu byiza se ukora none se nyine ubwo urumva navuga iki yago ko ndo mu rapper ubizi ko ndi bad man ngo nyine nzira icyo none se ubwo navuga iki nagukubisa indirimbo nshyashya girebe jyaho subscribing nurangiza umbwira ati se Khalifan Govinda wanyemeje indirimbo nsohoye mu kanya mani ikaba ifite zino views zose n'aba bantu bakaba bagiye kujya kuyireba ubwo se ubwo ubwo nyine tujya kujya dukora umuziki online yego duhe ku mirongo ya power iyo nza kugira ubushobozi sinari gutuma kadafata uvamo ngo agende iyo nza kugira ubushobozi nari guhapa se gateta gatsinda tugashyira amavubi mu gikombe cy'isi igihe nza gwiza power mintu y'ubuzima zakina tennis na preside maze gukabya inzosi yo aza nkora mu kiganza ni foto itasigera isibangana ku mutima ni seve yanjye itasigera yibagirana n'ibikorwa nakoze izina nagize walayi igihe kizababwira Yeah, man. Yeah. Power.
no gushimira abamwe babikora neza aho muri hose ndabashimiye dusoza gukina filme ubihuza gute no gukora muziki Khalifan ese muri filme urabona bigenda sha mu byukuri nago nakubeshya nanjye naje gutungurwa ntago nanjye nari nzi kuri amano nari nyifite ako gusanga mfite iri amana ingana kuriya ndashimira imana byonyine ndatekereza ndabanza no gushimira Clapton Kibonke wabashe kumbona muri atala abantu barabikunze ari no bantu batangiye bari batangiye kwibagirwa Khalifan Govinda wa mama garapita mboneraho no gushimira bazi na wanje Peter nagusoje rwose aho uri hose ngo ni Peter uhe asanga we rasa tari Philip itara eh kuko yanyandikira arambwiye bazi na thank you Eh ati wabikoze hano kuraje kabisa thank you wakoze ikintu cyiza ya man eh aba birimo biragenda se mu amafaranga araboneka ku buryo uvuga uti ako subuye birenze kuba yago uburumva nafata 2500 na nari gukora erega njyewe nta kibazo mfite kandi urebye n'umuntu ukuntu ingana meze n'uburyo asa n'uburyo agaragaramo ntago nakubeshya akini bana ngire yanyimye ntacyo nayishinje ntacyo rwose verse 2 mu ndirimbo ninde dusoza nukora byinshi byiza muri bose na uza gushima niyo wabamosuka bambutse inyanja tukura basa kuvuma basa kugaya basibakirwa vuba ni kwikiremwa muntu dute ninde wazura kadafushaka kumenya umuntu muntu muha byose n'umutima kasa kuvamo mora mfite amatsiko y'isi n'ibyesho ninde munyabwenge wa ishuri biri mu nda y'isi twaje ku isi turwana n'iminsi ni nayo mpamvu iby'isi n'iminsi twese tubiha amaso iyo nza kumenya ko henu ajya gupfurya munsi sinari gutuma ajya muri pic Nick nari kumusaba kolabo tukigira studio imitsi n'imiti nditwari dateguce singangwa nibihe burya ni wowe utayiwe yaman indirimbo yitwa ninde wajya kwira ku YouTube channel ya Khalifan ni yihe YouTube channel yawe Khalifan Govinda official subscribing urasanga n'indi mizigo ibintu bikomeze bigenda neza kandi nawe mbashe gushimira yago yaman wakoze cyane bless brother reka ngushimire nanjye mvuge ngo gusezera ni inshuti zanjye n'abavandimwe banjye bambafi Ganza Eric we love you byose ni hano uzabisanga bad man yeah man